se riri? Karame mama. Ko mperuka wararangije kwiga, ukaba uzi mwana wanjye ko nakwishyuriraga bingoye, njya no kuguza amafaranga, amafaranga akaba amaze kunshirana, barumuna bawe bakaba bakeneye nawe kwiga na basaza bawe, ukaba utajya gushaka akazi nawe ngo ufashe mwana wanjye turihirire barumuna bawe. Urabona iherezo ryawe ari irihe riri? Erega mama, nanjye ntako ntagira, ntako mba ntagize pe. Ubu se koko ejo bundi ntabwo ubizi ko navuye ku karere najyanye document zanjye, ndategereje. Mbese ko nanjye ntiha akazi, mubyeyi mwiza, uragira ngo mbigenze gute koko? Erega mwana wanjye, ushaka akazi ntarambirwa. Ntabwo arambirwa, nanjye niyo mpamvu ntagomba gucika intege. Ahantu hose ngomba ndi kumva hari imyanya, nanjye mba ngomba kugenda nkagezayo dosiye zanjye, wenda nanjye bazampamagara mama. Erega jya ugenda ubaririza na bagenzi bawe barangije bafite akazi, nabo bajya bakurangira. Erega kubona akazi muri iki gihe mwana wanjye, iyo udafite n'abandi ugenda ugisha inama ubabwira yuko ukeneye akazi, ntabwo wapfa kukabona. Mama, byo biba bigoye pe, ariko nyine nanjye ngomba kugerageza ngahamagara abanyeshuri twiganye n'izindi nshuti nyine nanjye nagiye ngira, nkajya mbabaza nyine ukuntu bimeze. Nuko rero mwana wanjye, shyiraho umwete, shyiraho umwete. Iyo mbonye wiriwe wicaye utahagurutse ngo ujye no gushakisha, njye mbona yuko nta mwanya ubifitemo, mbese widamarariye ukumva ko wize warangije. Erega mama, nanjye erega birampangayikisha cyane pe kuba nta kazi mfite. Rega nanjye ubu ngubu ninjye wagakwiye kuba nanjye ndi kurihira barumuna banjye na basaza banjye. Kenny! Ka. Ase Kenny, ubu nta n'isoni ko kuba ufite? Kuki uba utifubitse se? Ifubike. Uba uri muri telefone, nta n'isoni. Mpereza hano telefone yanjye, igira vuba vuba. Kuki ukunda kuba uri muri telefone ubundi? Ntacyo gukora uba ufite? Ase Kenny, ndebera nk'ibintu uba urimo koko. Ese nk'ubu ngubu ku ishuri nta homework babahaye? Baduhaye imibare, ahubwo se wamfasha kuyikora, ko imibare njye ntayumva. Ndetse na n'ubu ntabwo urayumva koko? Humura chérie, ndagufasha. Ariko nyine ntukazajya ukunda kuba uri muri telefone cyane, sibyo? Subizire buri gasaza kanjye nkunda cyane, sibyo? Ndagufasha chérie. Yego chérie, wambaye neza. Ah, ni ibisanzwe buriya. Uzi ko ni ukuri iyi ndwara ni nziza cyane? Ni ibisanzwe. Indwara ni nziza chérie, ni ukuri urasa neza, noneho wiyogoshesheje neza, ariko mana yanjye. Sure. Ni ukuri chérie, umeze neza cyane pe. Ariko ntabwo ari cyane gusa. Umeze neza pe. Oya, nanjye. Cyo cyo. Oya, si ukubeshya nanjye. Nawe umeze neza. Urakoze cyane. Urakoze Hariya pe. Kuntu wasize utuntu ku munwa. Ese urabikunda chérie? Urabizi? Nshaka kuma no kutunwa, buriya ntabwo ubizi. Oya se kandi. Nshyushyu kandi. Ese sawa nkoze gutya wibwira ugashyira nanye ni akantu kantu uba wumvamo. Chérie, si uko ntabikora, si uko ntabikora, ariko nyine nta kundi. Munsi y'ubwo ndabona utuntu twiza. Biba bimeze neza se. Niyo mpamvu nanjye kugukunda. Wenda bazangubita inyundo pe. Oya se kandi. Umva, ngomba gukunda ubuzima bwanjye buhagaze. Buhagaze. Icyo ni cyo. Nta kintu kijya gukunda umuntu ugukunda buriya. Chérie, nanjye ndagukunda pe, ariko rero nawe wari umaze iminsi pe ntakubona. Byacanye nyine, ntarabyizi ibintu by'akazi. Muragenda nyuranyuramo kugira ngo murebe ko iminsi yagenda neza, ariko ni ukwihangana Ariko bizagenda nyine neza chérie, tubona. Ntabwo ni ukuri, nanjye ntabwo nagira, ntabwo nakujudginga ngo ntunsura, ko ndabizi neza nyine. Ujye wihangana nuko. Akazi nyine kaba ari akazi chérie. Kaba ari akazi, mba ngomba kubikubahira, nkamenya ko nyine igihe utaje. Ariko nawe ntiyica. Winjize gute? Ni ukuri kw'Imana rero. Wica Ntabwo gute? uri kubibona. Ariko se chérie. Karame sho. Seka buri munsi kugeza nza gusura jyewe utaza kunsura ni ukubera iki? Rega sheri. Karame. Ni ukuri nanjye ntabwo nanga kugusura pe. Oya mbabarira, ndagusura nawe ugomba kunsura. Sheri ndabyumva kandi koko Si nawe. unkunda se? Sheri ndagukunda cyane. Kuki se mba nafashe umwanya nkaza kugusura iwanyu? Rega sheri turakundana niyo mpamvu. Ehe, nimba unkunda byose ni ku munzani, witonde. Yego, Ku munzani. nta kibazo sheri. Ndagusura nawe ugomba kuza kugira iki? Kugusura. Kunsura. Ariko sheri nyine umva ikibazo. Yego. Njye ntabwo ari ukwanga kugusura pe. Ahubwo ikibazo mfite mama ukaze. Oya. Ukaze hahandi. Uzi ukuntu mugenda iyo umuntu akaze nawe urakara. Si wajya gukara hejuru y'umubyeyi koko? Umubwira ingingo z'ingenzi, umubwira ingingo. Umushingaho koko? Umubwira ingingo z'ingenzi. Ubwo se namubwira Ati gute ngiye sheri? gusura umukobwa twigana, ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ntabwo byumva. Ese sheri kumubwira ngo ngiye gusura umukobwa twigana. Sheri kandi ngiye ngukunda rwose, kubeshya ko ari wowe nje kureba pe, sinzi ko byankunda nakikanga ni ukuri navuze ko ari Ibyo wowe. bipanze neza ntabwo byakanga. Ko nanjye mba nabwiye ababyeyi ko nje kukureba. Sheri ni ukuri rega nta kibazo, ndaza nyine kugerageza uburyo ki nyine ngomba kubibwiramo mama ku buryo agomba kubyemera, sibyo sheri? Ako sheri bane akunda gusa. Nigashira yuko mukunda. Yego se niyo mpamvu noneho uhora wishimye sheri. Cyane. Ahubwo se Iki se? Ayiwe! Ese riri ni ibyo ubamo ye muko? Nibyo? Ako niko akazi wagiye gushaka mama. Ndakubonye mama, akazi wirirwa ujya gushaka nako. Niko riri. Ubundi aka niko kazi nakubwiye kujya gushaka. Usigaye wirirwa wirukanka mu bahungu. Abo bahungu wirirwa wirukankamo se mama, nibo bakurangira akazi. Ese ubundi wiwe ni uwahe? Niko ye muho. Aha ngaho wahaje ute uje ukurikiye? Haje n'iki n'umukobwa. Umuzi ute? Ni inshuti yanjye twariganye. Ni inshuti yawe mwariganye, wabonye akazi we nta kazi afite. Muraza kwirirwa mumurangaza mumuza no gukora imirimo. Ubu iyi nzu uko ndakayisize siko imeze riri. Ubu wigeze ukora iyi nzu? Umva ye muho. Mbare 1 2 3. Wasohokeye mu rugo. Ndaje mpangane nawe riri. Ndaje mpangane nawe. Mwiriwe mama. Mwiriwe riri. Muraho neza. Muraho. Kenny, bite gasaza kanjye? Meze neza. Ndabona muri kureba utuntu na mama. Ese riri uvuye he mwana wawe? Mama, mvuye gushaka akazi. Urakabonye se? Oya, ntabwo nkabonye, ndakabuze mama. Ubu rero riri mwana wanjye. Ndakumva. Igihe wahereye ushaka akazi umbwira ko wakabuze. Yego. Ntabwo umusaza wawe azongera kujya ku ishuri, ndinze kujya kumutegera amafaranga amaze kunshiramo. Ubu ugiye kuzajya umujyana ku ishuri, umuhetse umugeze ku ishuri, wongere ugaruke uteke, uza gusura kujya kumuzana. Nta mafaranga nabona yo kuzajya nishyura imodoka imujyana ku ishuri. Ariko se mama, ubu koko Ken urabona nazajya amuheka nkamushobora koko nkamugeza ku ishuri? Uzabishobora kuko nta kundi bigomba kugenda. Ese kuba koko ntarabona akazi nicyo cyatumye umpereza icyo gihano kingana gutyo? Ntabwo ari igihano. Ayo nagategesheje imodoka imujyana ku ishuri, niyo ngiye kuzajya mbatungishamo, nanjye ubuzima buragoye bwo muri uyu mujyi wa mwana we. Ese wowe ntabwo hareba hanze uko hameze? Aha. Ubu se riri? Karame ma. Urabona aho amasaha ageze? Yego. Ubu se urabona umwana adashonje? Jya mu gikoni ugende ubutetse, turye hanyuma ibindi tuzabyigaho hanyuma. Ariko se riri? Karame ma. Igihe wakuburiye ntabwo ukubura ngo urangize. Uzi kuryamira gusa nta kindi. Ubu umwana arajya kwiga. Ndaje ndamujyana mama. Rekera ubanze ujyanire umwana ku ishuri. Ndetse Ibyo mama utakoze kare oya sinkavuga ngo mama uvuge. ubu ndagenda koko aha hantu ntasoje. Jyana umwana ku ishuri. Uko mvuze. Reka nze basi mpagere vuba. Nanga ko tumva. Ubundi urashaka ko nzagira nte? Jyana umwana ku ishuri, are yirukanka. Kenny, Karame. rero urumva, Eh, urabona ukuntu ungana, sibyo? Eh, Kandi ngiye njya ku ishuri, tugiye tujya ku ishuri nguhetse, abandi bana baguseka, Kenny. Karame. Abandi bana baguseka, sibyo? Eh, Urukumva? Eh, Ndaje rero ngushyire hasi, ubundi nyine nguherekeze uri kwijyana, kugira ngo abandi bana bataguseka, sibyo? Eh, Ubu se bagusetse wakishima? Oya. Ariko nawe unsezeranye ko utazabibwira mama. Ntabyo nzamubwira. Mama ntazigera amenya yuko tujya ku ishuri ntaguhetse, sibyo? Yego. Urabinyemereye? Kenny, mbabarire cyane, ntuzabivuge. Eh, sibyo? Eh, Ngajya hasi, Kenny, sibyo? Mm. Ngaho utanabwira mama ko wagiye ku ishuri nta nifomu wambaye, sibyo? Dore ejo nari nagiye nibagirwa kugufurira inifomu, sibyo? Ariko ndaza kuzifura nzitere n'ipasi, ejo uzajya ku ishuri wambaye inifomu, sibyo? Eh. Ngaho tugende. Chérie, ndabona mpamagaye. Yes chérie, karame. Sha ameze neza. Wowe se umeze ute? Ubu byiza cyane ni ukuri ubwo umeze neza. Oya sha, erega ntabwo ari ukwanga kugusura. Basi se we si wabibonye? Sinabikubwiraga, wumvaga se nkubeshya basi? Ni ukuri mama wanjye arakaze cyane pe. Ni ukuri arakaze. Ariko chérie, erega nanjye mba numva nshaka kugusura. Ariko se sha chérie, nyine ubwo reka nyine reka wenda basi wabona impamvu mama nyine aba akaze kuriya, ni uko abona nta kazi mfite. Ntawamenya, buriya wasanga nimbona akazi wenda bizahinduka agacisha make. Erega chérie, erega nawe urabizi yuko ngukunda. Ni ukuri ndagukunda cyane chérie. Usibye no muri karitsiye no ku isi yose nta wundi muntu nkunda nk'uko ngukunda. Ni ukuri urabanza ukaniheruka pe. Yego. Se mama wicaye hano? Nicariye hano mwana wanjye, mba ndiho nisomera ijambo ry'Imana. Mwaramutse ariko. Mwaramutse neza Jimmy. Mwaramutse mute? Ni amahoro mwana wa. Ndabona uri mu ijambo uri kudusenyera ngo tugire ibihe byiza. Erega abana banjye mbabasengera ngo akazi kanyu gakomeze kabafashe ejo mutazabura imibereho bana banjye. Ibyo nibyo bikwiriye, ariko umubyeyi nanone biba ari ingenzi kugira ngo umubyeyi yite ku bana no kubasabira kuri Nyagasani. Ariko rero hagati aho njyewe ngiye mu kazi mama. Karame mwana. Ariko rero hagati aho njyewe ngiye mu kazi, ngiye kuba mbasize ngo mugire umunsi mwiza, turasubire, reka njye mu kazi. Yego mwana wanjye, igendere ukore akazi, ureke riri wananiye wirirwa yirukanka gusa atazi aho igihugu kigeze. Ariko mama ntabwo ari ukwirukanka, akazi si ugupfa gukora muri misi karabuze kandi ntakaba atagize, cyane ko ubizi ko nanjye kukabona byabanje kungura, ariko igihe kizagera azabona akazi. Ku ishuri biragenda neza? Biragenda mama. Nta bintu bikunanira? Wapi nta. Byose urabitsinda? Ndashaka kugushakira umwarimu. Ndashaka kugushakira umwarimu uzajya uguhugura, akakwigisha neza n'ibyo utumva. Ndashaka uzaba uwa mbere nkaguhemba, sibyo? Nzabitsinda. Hanyuma se iyo rirakujyanye ku ishuri ntabwo mutinda mugakererwa? Hapi. Ariko mama uzi ko abandi bana bansetse. Kubera iki Kene? Babonye riramenetse ahubwo baranseka. Bihorere sha Kene, bamaze kuguseka hanyuma bigenda gute? Yarambwiye ngo ngende n'amaguru batanseka. Nuko bimeze. Riraraje arambona kumvunishiriza umwana agenda n'amaguru, buretse ndaje mbonane nawe ushinze uyu mukobwa. Niko riri Karame mama, mbona niko karame. Kuki mbasha ngo wajyanye umwana ku ishuri, umwana wanjye akaba yirirwa agenda n'amaguru, amaguru yaramuhiriyeho? Ukora iki? Kalisa simujyana. Umujyana mu biki? Kalisa mujyana mama. Umujyana mu biki umwana wanjye ko amaze kurwara imyaka kubera izuba ryirirwa rimusatura ibirenge? Ko nakubwiye ko uzajya wirirwa umuhetse, ko nta kindi ngushinze n'ibiki wowe usigaye usuzugura? Asundi mama w'ubona umuntu ungana kurangiye namuheka nkamushobora. Utamuheka ikintu ushinzwe n'igiki? Ntabwo namushobora. Umva. Ntabwo namushobora. Ntabwo mbishaka, usigaye usuzugura, usigaye usuzugura wowe riri, kandi wowe ntukinyumva. Ndakubwira kujya gushaka akazi byarakunaniye, n'umwana ngo uha ujyane ku ishuri akanga akakunanira kubera iki? Kubera ko usigaye usuzugura mukobwa. Ase mama njyewe mujye wundi umuntu ungana kurangiye namushobora noneho Uzaba kumuheka nta kindi cyangwa ukamvira mu rugo nta kindi. Nta kindi cyangwa gukubita. Nzanire umwana ikayi, nzanire ubona inkwere. Nkubita mushiki wawe utacyumva usigaye usuzugura nabi. Amaze kubyibiramo n'umukobwa sinzi icyo yumva ashakaho. Ndagukubita urabeshya. Aho ibi ni ibisekanye. Have sigaho, sigaho, sigaho. Ndagukubita Gato. urasuzugura. Sigaho. Ese umuntu wa kera usekanye. Iri. Umwana wanjye agiye Iri. kuzica n'amaguru yirirwa agenda yirukanka wajyanye umwana ku ishuri. Humura mukobwa. Se mama babigenza bite? Ateye umwana mu muhanda Yasura umwana bamujyanye ku ukubita. ishuri. Umwana w'umugore agashya. Ndamukubita. Imodoka Oya ntabyo ari zizaza byo. Ntabwo ari byo ibi Aba yajyanye iki? Oya sigaho. Aba yajyanye iki? Wowe wicara mu rugo. Mama sigaho ntabwo byemewe.